Yes, reka nongere ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeze kubana nawe nshuti mukundwa ukomeza kubana natwe mu biganiro ndetse n'amakuru ni amakuru ya sport twibandaho hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda tukaza kuba tubabwira ngo bimeze te muri equipe ya Rosport harimo ingingo zikomeye kandi zigiye zitandukanye equipe Rosport yakoze imyitozo ya nyuma yitegura umukino afitanye na Gasogi United kuri uyu munsi cyangwa se kuri uyu wa gatano ku isaha ya 12 kuri Kigali Pere ni imyitozo yakozwe umukinyi wayo mushyashya baherutse gusinyisha ntigeze agaragara kuri imyitozo tujye kubabwira amwe mu mazina akomeye cyane atigeze nyine agaragara kuri iyi myitozo kandi bari bageze kuri stade kuri Kigali Pere nkuko nyine byari biteganyijwe kuza gukora imyitozo ni imyitozo wabonaga ko umutozi yagerageje gucanga abantu no kubavanga kugira ngo utaza kumenya ngo ese ni abahe 11 bari buze cyangwa se ari buze gukoresha kuri umukino afitanye na Gasogi United gusa ni byinshi tubafitiye imwe mu byaranze iyi myitozo ngiye kuba mbibabwira ndetse tubabwire ngo bimeze bite n'izindi ngingo ziremeye cyane zo muri iyi equipe ya Rayon Sport reka ntangire nkubwira ko equipe ya Rayon Sport Women Football Club yakuye abakinnyi bakomeye muri equipe ya Kigali Women Football Club rero yashimangiye ko kongera kuyibabaza nyine mu mukino ugomba gusiga imwe iyoboye championnat y'ikiciro cya mbere mu bagore Rayon Sport Women Football Club rero izakirwa na ISDO Kigali Women Football Club mukino w'umunsi wa 13 wa shampiyona y'u Rwanda mu bagore uzabera kuri Kigali Pele Stadium ku munsi wo kuwa gatandatu tariki ya 13 Mutarama umunyamabanga mukuru rero wa Rayon Sport Women Football Club Kanabeni Axera yavuze ko uyu mukino ugomba gushimangira intego iyi equipe yihaye nyine kudatsindwa umukino n'uyu numwe yagize ati twaje mu cyiciro cya mbere gutwaramo ibikombe ndetse no kwitabira amarushanwa mpuzamahanga twatangiye shampiyona tuvuze ko nta mukino numwe tugomba gutsindwa yakomeje agira ati ku munsi wa kabiri twagize ibyago turanganya ariko ubu ntabwo bigomba kongera gusubira twiteguye neza umukino wa AS Kigali kandi abakinnyi bamaze kujya mu mwuka mwiza w'umukino mbere yuko rero umwaka wa 2023 urangira Rayon Sport Women Football Club yaguze Uwimbabazi Emakire ndetse na Kayitesi Arodi ibakuye muri equipe ya Sido Kigali Women Football Club abarimo uwanyirigira Sifa Mukeshimana Dorothe Mukantaganira Joseline Mukeshimana Jeannette ndetse na Karimba Alice wayinyuzemo Rayon Sport Women Football Club rero yazamutse mu cyiciro cya mbere uyu nyine mu cyiciro cya mbere yazamutse mu cyambere muri uyu mwaka ikomeje kugaragaza imbaraga zikomeye cyane zo guhangamura AS Kigali Women Football Club isanzwe iri ari ubukombe muri ruhago y'abagore hano mu Rwanda kuko zombi zinganya amanota 34 n'ibitego 49 zizigamye AS Kigali rimaze kwegukana igikombe cya shampiyona y'abagore inshuro 12 zose nkuko bikomeza kugenda bitangazwa birumvikana ntiwavuga Rayon Sport Women Football Club ngo bure kuvuga Rayon Sport y'abagabo igihe hari amakuru rwose igihe tuvuga amakuru ya Rayon Sport turajya tubabwira nayo muri Rayon Sport Women Football Club muriho murumva imyuka atari nyinshi tubagezaho iyi nkuru equipe ya Rayon Sport yatengushye abakinnyi ba equipe Rayon Sport batengushye abakunzi bayo ndaje mbabwire impamvu abakinnyi batengushye abakunzi bayo reka mbanze nkubwire ku buyobozi bwa Rwanda Premier League bwageneye ama equipe y'ikiciro cya mbere inkunga nyine iyo kufasha mu gice cya kabiri cya shampiyona kizatangira ku musoko kiribuze gutangira kuri uyu wa gatano tariki ya 12 mutarama 2023 buri equipe rero yagenewe inkunga ya miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda ni inkunga ya miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda ku equipe 16 aya mafaranga rero yahoma equipe nyuma yaho ikigo cy'igihugu cyitangazamakuru RBA kiguze uburenganzira bwo kwerekana shampiyona y'ikiciro cya mbere ku masezerano afite agaciro kasaga miliyari imwe na miliyoni 100 z'amafaranga y'u Rwanda ku myaka 5 nkubwiye ko amafaranga azafasha mu kunganira ama equipe mu gihe amwe muri yo nka Kiyovu Sport AS Kigali ya nyine yugarijwe n'ibibazo by'ubushobozi buke nubwo umujyi wa Kigali uheruka gutangaza ko ugiye kuyagoboka ukayafasha gukemura ibibazo byayo Kiyovu Sport rero yatangiranye shampiyona ibibazo bya mikoro byatumye wari umutozo wa Petros Kukurasi
arayisiga akaza kuba yigendera tariki ya 14 ubushimwa ko 2023 ubwo champion yari igeze ku munsi wa 10 umunsi nyine uza kuba asimburwa no murundi bipfa nyine Josire ni wahise umusimbura muri iyi equipe reka twinjira ni muri equipe ya Rayon Sport oh kime ntazo equipe ya Rayon Sport yaguze uwitwa Ariseni Agogo Kamara mu myitozo ya nyuma yakoreye kuri Kigali Pere bitegura Gasogi United Ariseni Agogo Kamara yarahara ariko ntabwo higeze akora imyitozo nyine kimwe nabandi ngo bigaragare ngo Rayon Sport yaba yarapfunyikiwe amazi kuri uyu mukinyi Ariseni Agogo Kamara abari muri stade bose wasangaga ariyo discussion cyangwa se ari byo biganiro bariho bavuga ngo Rayon Sport kuri Ariseni Agogo Kamara yarahiye reka Ariseni Agogo Kamara tumureke ubwo niwe mukinyi nyine utakoze imyitozo kandi yageze kuri stade aruna musamajari wa nawe yakoze imyitozo abakinyi bose bakoze imyitozo uretse bare Tamare ndetse na Ujira badahari undi ni Manu uri muri ikipe y'igihugu y'inama mu rugamba abandi baraguruka bameze neza cyane gusa ku rundi ruhande umusore witwa Mitima Isaac ari haraguruka neza cyane rwose ari harahabwa amahirwe yo kuba yagira gukizera kaza kubanza kuri uyu mukino nkuko byakomeje kugenda bigaragara mu myitozo yakozwe turajya ku muzamu Kadim Ndiyaye ntabwo kwari twajya kuri Aaron Paul Gomis reka tubanze tuvuge kuri kuyu muzamu Ndiyaye uyu muzamu ni umuzamu uremereye cyane kuko yasimbukaga karenga ipoto amapoto akahera ukabona yarenze umugongo uri kuri cya giti cy'umutambiko w'izamu ni umuzamu udasanzwe ni umuzamu muremure ngo uje gufasha ekipe ya Rayon Sport cyangwa soje kurinda ekipe izamu rya ekipe Rayon Sport kugira ngo ritere kwinjirwamo ibitego byinshi nyine nyuma yaho Simon Tamare tangaje ko afite ikibazo cy'imvune ngo kiza gutuma atabonekera igihe ngo gusuye muzamu ntabwo yaje kuba muzamu wa kabiri ngo yaje kuba muzamu wa mbere mu myitozo yagaragaje urwego rwo hejuru ndetse abari aho bose yaba konfirimye nta mutozo w'abazamu hari ndetse nta numutoza wungirije uhari Mohamed Wade we na Rebitsa Ayobanga nibo batoza bagomba kwipevera ki Pro Sport gusa byitezwe ko umukino w'umunsi wa 17 wa shampiyona uzagera abatoza bose bamaze kugenda baboneka nkuko byamaze kugenda bitangazwa Aaron Paul Gomis utaiza mu mushasho wa ki Pro Sport we nta gihindutse rwose araza kubanzamo kuri umukino bafitanye na Gasogi United araguruka meze neza cyane mu myitozo araryaye ntabwo asanzwe abandi bakinyi na basanzwe murabamenyeye ni rwatubyaye ameze neza Muhire Kevin ndetse na bakinyi bose iraguha haji yagarutse muri forumeze ameze neza cyane rwose Karisa Rashid ngenda Himana Eric abo na bakinyi ubwo ndiho ndavuga bagaragaje urwego rwabo rwo hejuru mu myitozo ubona ko bariho bamerita Tsabimana Emabre ni urwembe Serumogo ari Omari ni urwembe se Rayon Sport iruzuye nubwo ibura nyine abakinyi aruna musamajare we ntabwo ikibuga yakibanzamo kuko ntabwo ameze neza twereka duse nk'abasore zanga tuze kugaruka uwitwa Yusef Lab ntabwo tugomba kumurenza ingohe nawe rwose ari harakoresha imyuka zose zishoboka kugira ngo mu minsi mikasigaje muri Rayon Sport byibuze azavemo yigaragaje kugira ngo bizamuheshe offers zikomeye zo hanze y'u Rwanda cyangwa se niza hano indani mu makipe akomeye twereka dusubiza hangana uko twarishyaga tuzikugurukana andi makuru ari buze kugenda kurikira turabashimiye cyane.